kuri kubibona rero yitwa buri deal adutangira ishapure ni ishapure ya Miss Rwanda yivuze kwidusobanura neza cyane kuko nubizi cyane niyo mbona namuzanye kuri uno munsi kugira ngo adusobanurire njye na Best ibyo tumubaza amenye ukuntu abikora uko bikorwa mu benshi mufite amatsiko bikorwa bite bigenda gute iriya mpano biyifashe bite se nyuma iriya mpano hari ikindi kintu afite akora gisa nabyo kugira ngo basa bari habyigira turamutse uno munsi kugira ngo tuganire byinshi cyane kuri we buri deal turakwakiriye cyane muri The Play. Murakoze cyane. Umeze neza? Sebo. Njyewe ikintu cya mbere Blaise natunga ukuntu buri deal umuntu ari ama video n'ukuntu ameze n'abantu babiri batandukanye. Cyane ariko biba byumvikana katujemo. Biba byumvikana katujemo ku. Inkuru nyinshi byatara ariko nzigiriye nyine. Ubwo no kuvuga ngo mba nzifite bya atari za nyazo nyine ziza zije ziza ari ishapure turi gutera story n'abantu zigenda ziza at the end zikaba nyinshi ni byiza karibu bro kabisa njye n'ubwa mbere ageze hano ariko namwe mufite kugira icyo mu mubaza dore ko ubutumwa turabwakira message zanyu zose kuri nimero se na nimero none bashyizeho shabare fashe 079 amazeru 3 38 98 kabisa nimero roshye cyane rohereza ubutumwa bugufi ariko turaza no kugira gushyiraho neza hotline muze guhamagara mwese mu muganirize no mugabo ukina comedy ngira ngo twabibabwiye ko uyu munsi dufite umukomedia ariko mwajya no kuri platforms zose ni buri deal buri deal ariko se buri muntu amenye kuri Instagram ni buri deal buri dimwe deal iyo ari yo yose ego kwana nabonye nge nabonye ko kundi nka bio iranga umuntu sibyo ari buze kudufasha ze kudusobanura yiyegeje microphone kugira ngo abantu bamwumve ni umu IT programmer uri kumva none iki kintu kitagaje Blaise ni umu rapper Arana lapa. Ehe, nabyo nabibonye uri kumva ni byinshi bya bitandukanye content creator. Sasa ko numva tegura. Shiro mikro. Kugira ngo twandike nk'iriya nkuru wenda ngo kugira ngo wandike inkuru iryoshye nanone bisaba kuba uri umuntu w'umwanditsi ukifata ukavuga ati wenda ngiye kwandika story imeze gutyo kugira ngo iryohe hari technique z'ubwanditsi kugenda munazumva nyine mu mavine ngenda nkora ndashaka no kuzabatungura nk'abakorera akantu kamwe nyine mukumva how dutangiye neza bibwira abanyarwanda buri deal ni muntu ki amazina ya nyaye na yaye dukwemo ya ngaya akazi bo mu buzima busanzwe nitwa Robert Mbarushimana bon mu buzima busanzwe nyine nanone nkakora imirimo yo ya programming nikundira kuba ndi gukora yego ikindi kintu wamenyaho nyine nkunda gusoma nkunda kumenya amakuru nyine gutyo gutyo abacicikana nkayumva ukwanjye nkayatonde kukwanjye ariyo mpamvu nyine ujya kumva ukumva hari akantu se wikuriramo ari imihanda yose uba ugomba kubiyaze nanone urangira ingeso imwe nyine nk'umuntu wo mu IT akenshi usanga nzi nyine ibi byo kuguma ku ikoranabuhanga uri gukoresha imbuga ziraba bituba ntamenya rero amakuru menshi yego niyo mpamvu rero wumva ni make mfite bwo ibindi byose mpita mbyikoreramo buriya byaza umusaruro mukubise urushyi ariko ubwo nkavuga ukuntu yari umukubise yari nkaho wari uruhari neza buri deal bino bintu ubifatanya gute kuba waba uwo mu rap ukabona mu dila w'ibintu byose bigiye bitandukanye ukaba wa kandika no mapoweme programming ubihuza gute kintu cya mbere wenda nk'umuntu w'umurapa nge nabikundaga nkiga muri secondary hari amafaranga nyine kwa kundi ubukubita ba tubaha akunze hagera igihe nza kumva birasa naho bitakindimo neza ariko mfite n'agastu hariya nuza ku muhima nge nikoze yo nyine nkaba ndimo ntumedita ifite agastudio lekas ahita mystic music n'umuntu w'umudira nyine n'ubundi rega murabizi diyo nyinshi abapadri usanga bafite ibigo bafite ibiki nanjye nuko ni bafite n'ababebe nabyo byongere barakuza bafite n'ababebe muri abakina diyo zose Blaise ariko bakina diyo zose umupadiri ukaba ufite umubebe sha ntago atuva mu nzara kabisa arahari Blaise arakomeza akaba umupadiri oh god reka buri diyo atubwire ndi kubivugira kuri telefone muri karitasi reka twumve ari umuntu wajyaga dutera story ariko ntago tuzizi ntago tuzizi n'imbarizo neza akambwira ati ati buriye tere ibintu byitwa karitasi tariko bibamo abana ati baba padiri gusa eh avuga tugonyire nakundi nawe natwe twakuze twumva ngo ari ukuntu abapadiri ngo
baba bafite abana ku ruhande ariko ugasanga ariko ishana ngenye ka ko muri gaturika bisa nkaho byahindutse bisigaye bikurikiranwa rwo ubu mbere byabaga DNA test hens cyabaga ni miliyoni nkenye ubu rero ni 1,300,000 na biroshye ubu rero na mupadiri uzongera gucengera nganongorera umugore yikwepere ntabwo bishoboka ubu uzahita umufata umwana ni ukuvuka DNA test nkamujyana na nyina atabizi nimunabyanga tuvuga ya mashapuri ya Platinias ndamenye uko byagenze amukanyuraje utunyize blaze ndumva buri diga tubwira ikintu like hari ikintu imana iza ariko nubimenye ko ari the right time yo kubakoresha imana yawe ibintu bintu like uwamenye ko ufite imana ryari nde muntu akwespie kugira ngo ubakore ibintu bintu bisange muri ibintu bintu first of all nje mbere na mbere bitewe no na famiye nakuriyemo ni nje mukuru ego noneho ba petit frère na abana nyine bakiri batoya noneho no mara ubundi nje ndumuntu utagiye kunda guseka nyine ngo ubone nasaze cyane noneho kuko ari nje wari mukuru kandi noneho ntago twagize namahirwe yo gukura nababyeyi cyane nje wabitagaho kugira ngo batarakara nagombaga kujya mbabwira story biranzira nyine bambwiye ngo ndasetsa nguzi gusetsa byatari ariko simbigemo cyane simbyumve cyane kandi nyine ari kunwa wimereye ahuko nkajya mpishamo nk'ubu twaba turi kuganira n'undi muntu nkahimba inkuru ndazihimba byo urazihimba pe no waba harimo nk'umuntu wakoze makara uwo nkamukabiriza bikamurenga yego birangira rero ejo bundi nicaye ndi kumwe n'abahungu b'inshuti zanjye arabo bita buri kantu na buri nguni twariganye muri secondaire ko niba ari na buri tiku na buri tiku n'umukobwa w'inshuti yawe no no wagira ngo wagira ngo like ni nka game buri deals buri kantu buri nguni na buri tiku na buri tiku buri tiku n'umukobwa arayafite ariko kandi menshi ubwo afite akaritsiye yose utagira ngo ubwo ngubwo n'ubupfa kubivuga gutyo arafite mesi cyane ku gipimo cy'uko nanjye mba ndi kwibaza tematiku ni impano ni ibiragano oya ubusanga ari karande alright ego bro twicaye gutya icyo gihe yago yari yasohoye indirimbo ariko nyine yago ari ukuntu bahumva bamwe bavuga abandi bavuga abandi bavuga ndavuga ati reka nanjye nkora akantu ka yago urumva ntago nari kugendera mu buryo bakora sinari no kugendera mu bundi bundi ahubwo nanone nkaba nakunze uburyo abapadiri bakora basoma mesi ariko ntago nabikunze kuko binyinspira ahubwo binge biransetsa tukujya kuntu ukabona ari gena ngiye mu misa ngiye kubona igereza mikro nagiye mu misa ngiye kubona mbona umupadiri numva kubajegeje akantu mbona umupadiri aturutsemo hari nkamuguka koni ari akantu kabuka ari ku ruhande yifunze uku ku misaraba myinshi igikanzu kigera hayo imishumi ya danje inyuma ye abaji bafite amabuje bavuga uti ibitabo bimeze uku nguku bagenda ukunda avuga ati ariko abasaza banategura bavugane ibirori bya danje none aba ari umuntu ugenda akata hirya akubita utuntu gutya ngavuga ati nkuri yazaza ngo iserere yiture hasi nyine numva ano no ari n'ufite iki umusaraba ya nkuni ndende umusaraba ni ngo nibirimo ibikabyo bye nibirimo ibintu hejuru ibimeze gutya bishayininga ndavuga ati reka noneho ngiyewe nkivugire mu buryo bw'abapadiri noneho nza kwespirwa noneho hari akantu bavuga ko abatagatifu nyuma ngo none ngo ni cyumweru cya liturgia agiye nko kuvuga ariye umujama Blaze ntago yarakibuze ngo Blaze reka reka ujya kumva ngo Blaze yasi akabashyizemo na ni kiratiri ni kiri na location ye wenda ngo ubabiro na kusi numva ndagakunda byata ndavuga ati yoneka nze none nanjye mbikore mu buryo ndabigakora akantu kaya gukari gafite amasegonda fate ndaga postinga ntago abantu bakarebye kumusi wa gatatu nagiye kubona mbona kagiye mu 2,200 mbona nayo gaga postize mbona kagize 40,000 mbona abantu barabikunze bukenkora kandi kabavayini kandi nako garuta kandi ntabwo none reka zabikore ari birebire ndebe mitangora na chano nayo mbona abantu bayikunze ya YouTube nayo ni buri deal bisanzwe ni buri deal ngenagira n'amahirwe yo kuba nice ni chano nyine ubona ko ifite viewership blaze uko ashyira akantu for the like one hour gasanga karahitinze like 10 kuzamura kabo na make gusa iya na make gusa kabisa birumvikana ko musaza ni faranga rigomba kuza mu izina rya Yesu agomba no kuza cyangwa wabaye
muri kiriziya bavuga gutamina ngo ariko bivuga ko ngungu twatangiye tujye kureba ishakure tugirirweho bivuze bitugirirweho ndakora sinibuka ikintu bara rero ari kintu cyanasetse abantu buri uzi uko nta nubwo ndu mukatolika bekare nje byarangiye nta nasenga ahubwo bitewe no kuntu nagiye mbona amasengesho kuntu abameze ubu ngubu nahugira nakunavuga ngo leke nsengera nyine mu idini ryanje bw'umutima wawe ubu ufite idini ryawe ndanasenga ariko ngewe dufite uteranira he duteranira mu misa se nago ugibona twahuriye kuri paruwasi abantu bagatura tukavuga misa ibi karangira kuri YouTube nze radio okay n'ubwo nabwiye abantu ko turi kuri paruwasi bo barabizi paruwasi ya Biplus barakurikiranye ugomba kuva hano hari umuryango remezo bakoze umuryango remezo Bleze kujya n'abantu banze bebone ko wenda ibyo akorera kuri YouTube nayo akorera no live reka banze dusomereho misa imwe bundi tugaruke twumwe adukubita kanuka kamisa adukubite misa tugende arakana nagira ngo mbanze mbwire nk'abantu babakunzi banje buriya ukuntu njya nkora mesi akenshi buriya njye nzikora mba nubitsinda none hari akantu ubona kameze nk'akaritaro ukuntu karanaga karito ugurumwe n'ubundi za code zanjye ko bagomba ndi guprograma ibintu ari n'ukundi ubihuza no mu buzima busanzwe bikavamo ikintu mfite agakarito nkagatereka gutya hejuru imbere nkashyira akantu k'umweru nka gutya none nkarambura gatabo nkagaterekaho gutya icyo gihe mba nubitsinda burya mbivuga nubitsinda padiri aba yubitsinda nago burya bayicaye nta nubwo abahagaze aba yubitsinda ubwo nabyo bisekeje ukwabyo ni ibintu uretse yuko ubwo menya amabanga nyine menya amabanga akazi yakazi ari abantu batangiye kunyereka ariko buriya hari umuntu wakunama ari umuntu wakubika inda akabigendera mu gasanga ijwi n'irisohotse kugira ngo se nanze hari yo kugira ngo nanze ntibinsaba ko wone si yo bira bintu buriya birikodinga byose cyarimwe kwero wese yo tinda hasi ubikindi uvuge turebe minota 10 15 nabo bishoboka abudomino babudomino nanje mbafite nini cyane nako ufite ariko nyikibona abantu Ese wazumbwire cyaho guko mita. Ko nono yubikira icyarimwe. All right, reka adukorere aga sketch kamwe tuanze turebe koko niba ari we mukurikira ni YouTube yitwa buri deal. Reka banza dukubita ka. Na dusomere mise. Ko nani nibagiye yuko abantu buriya bari bananyobewe hari umuntu. Eh kuri TV. Eh uri kuri internet. Eh padiri. Usomana misa. Turi kuri internet. Twaravunitse ngira utuzima. Kandi ngira ngira utuzima usoma nutuhese misa usoma nutu utu nitwo twiza nitwo nasanze twa bakiriya turi yasagaye twa twiza cyane ibyo abakiriya bakunda turi yase abakiriya baradukunda eh oya noneho burya wowe yambarana n'ikirahure kirimo noneho abandi gukurikira umuntu gutya noneho nongera soma mbabwira niko cha none la mufashe miko kamufashe microphone cyangwa mufashe yingenda yifashe okay hahirwa bafite amanyo n'amabuno yabo kuko nibo bazagurirwa iPhone bazatamirizwa ingabire yo kuvidura kofi z'abagabo kandi nibareba nabi bazarongorwa n'abanya Nigeria hahirwa batumiye ku meza y'abanyana y'abadiaspora turi mirambo ya rusake isize za magira bategereje Dera bintu bikomeza gutse tukagenda dusiramo dukintu duki at the end ngabona nyine ibintu biraba ukaba hawagwanye reka twihuta cyane two kubicisha amatsiko reka tuanze tureba kandi ga sketch mutwe yakoze tujye turi kuri YouTube channel ye noneho banze murebe uburyo bikora ni nabyo biba biryoshye dore ko iyo iba editinze biba bikurikiranye biryoshye cyane tureba ka platini katura ka platini Slay Queens turugaruke mu kanya gato cyane Platinias. All right. Nishapure. You are. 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 You twabibwirijwe kandi tukabitozwa n'umutagatifu w'abasore Ashraf Hakimi tutinyutse kuvuga duti muvandimwe baba urabe hari utuntu wabaruje muri bwa buryo bwa Hakimi muvandimwe baba urabe hari utuntu wabaruje muri bwa buryo bwa ibyeshyo ibyashwa abagabo bihishurirwa forensic laboratory
kugira ngo hatagira birata ubwenge bwabo. Turaza kubyumva mu isomo rya mbere. Muri icyo gihe Platinus witwaga baba ariko utari nyashya ya baba. Ni kuvuga ati uyu mwana nabyiruye namureze mukunze. Yabyirukanye ubwenge buvanzemo undi muntu agakura akora nabi aho yanyise baba akarega gatuza. Nabyumva ngahinda nkanibaza cyane icyo azaba bitinze. Uko uwitwaga Keremiyusi w'ikina Musicusi niko kumubwira ati cyo reka nkwere kuko njya mbigenza. Dore ko nanjye ruba rugeretse iyo hari abakiririmbisha ngo wampoye iki. Nuko abaganga benda magana ya za vare n'imishandiko ya za terimometere bamara iminsi 40 n'amajoro 40 bahena bahenura muri za mikorosikopi ariko bayoberwa aho Platinius ahera yiyitirira uyu mwana. Mu gihe mikorosikopi zose zari zabaye uburere hari imwe yari itarashiramo umuriro humvikana mu ijwi rigira riti nukuri nukuri uwo mwana si uwawe. Uriya buki ntibikwiye ko wari kubuha kuri rumwe aroferi. Dore ko nawe ngo hari uburyo ngo wajyaga wihereranamo umwamikazi wa Saba ariya kurusi. Yungamo riti nguko uko na Yozefu yashyingiwe isugi ritwite bakamugerekaho umwana yakubita amaso maje akora. Bibiliya ikarinda irangira nta kintu avuzemo. Hari nawe nutaha urasanga ifeza zose yazikoranyije akajya kwisurira Elizabeti. Bavandimwe musaba Imana n'inema yo kugomeza gusabira abagabo. Mutagatifu Ashrafu Hakimi udusabire nk'uko twabibwirijwe kandi tukabitozwa n'umutagatifu w'abasore Ashrafu Hakimi utinyutse kuvuga duti muvandimwe baba. Muvandimwe baba baruje muri bwa buryo bwa Hakimi. Shapure y'ububaye bwa Platinius ndakeka mwebonye ati muvandimwe babura bari ibintu abaruje muri bwa buryo bwa Hakimi. Rero kambabwira ati mwabasore mwe anyway ariko buri dili yarabahagarariye yarabavugira ariko ubundi ira dili utayikoze undi ni umutipe kabisa arabizi undi utagize akantu baruza nyine mu buryo bwa Hakimi rwose wawuriramo. Karaka bwo byagenze gute bro byagenze gute kugira ngo ukiyongoze karakano kugira ngo ngakore karakano ahubwo na nakadropinze nzi yuko abantu batari bukamenye ko ntago nimajinaga yuko abanyarwanda bari ku gipimo cy'uko nafata ibintu nkabicanga kuriye yego bakaba bari buhite babyumva nge byarantangaje nyine na hydropinze ntazi ko abantu bari buyumve kuko nimba naratangiye nkatangira mu ishapure nashyiramo Platinius nshyiramo Hakimi nkahita nzanamo ngo ibyahishwa abagabo urumva namaze kugira ibyahishwa abanyabwenge muri Tewo bose babireba mba ndaje muri nyashya y'ababa mu migani ya nyashya n'ababa ndongera njya mwibyiruka rya maheru umwana nabyiruye ndongera ndabagaruka Safi inkuru zande numva batari bukareba finali nahubwo natumwe abanyarwanda bazi ubwenge barumva baricara bakumva nkuko wicara ubikora nabo babicaye barinda n'abanyarwanda n'abanyarwanda iyo udakora abanyarwanda basigaye bazi ubwenge nta kintu wababeshya yego barabanza bagasesengura bakareba ibyo bintu niba ubundi impamvu ubona byinshi bidacunuza nuko nyine biba bidakoranye nta buhanga waba urimo bro kongs kabisa. Navuga ko abantu benshi bari kutwohereza ubutumwa yunguye ati hello Blaze na Isimbi ni MC Dizo mbemera kubi kabisa uwo mujama mumubwire ngo ni umuhanga cyane courage mumubwire ngo dukeneye umutagatifu Melody ubwo ni Bruce Melody kuri topic yose wamukora iyo ariyo yose Melodias yongera gutunguka mu ba VIPs
Oya ugomba kubanza ukakiga baguhaye waka baguhaye waka gashano gucuruza byatari birumvikana bari guhamagara mu myanganya gato ariko Christian wadutegura ibintu bya Amstel festival bes any friends of Amstel to be debe ho nyuma tujye muri prime mu gihe tukiri kumwe na buri deal yongo yati mumubwire ko kabisa mukunda cyane ni munyana ikayonza Ikayonza baragukunda ariko mukanya tuje twakira abantu babiri gusa kugira ngo turusheho gucunguza buryo umwe tuyati hello ndabakunda cyane twabahaye ikaze kabisa umutumirwa ararenze twamwishimiye aranatangaje ni Angel Igikondo reka rero twikomereza ngira ngo Amstel friends of Amstel yabonetse turanatumira muri deal turamutumira agomba kuza ahubwo uri deal niyo kugira ngo abo kunazakoresha pure bari abantu none ahibere azahaje Eka twumva aba bantu bro kugira ngo tuze tukujyana muri Amstel. Hello. Yes, yes. Hello. Yes, bakwita ndwe rere he? Ni Clementine Kimirongo. Kimirongo mumeze neza? Mumeze neza turabemera. Buri diru ramukunda se? Ehe. Uyo mutipe turi kumura muzi? Ehe, ngo bwa mbere mubonye ariko ibintu nakora nako ndabona bireba. None wowe kugira witumwereka ko mwishimiye tayikoza kuri YouTube. Uhite wandikamo buri diru buri buri bisanzwe wandike da na e na a na r usachingure okay. Tumubona baita mwana subscribe voilà urebe no tu video twinshi urakoze cyane reka twumve ndi muntu yo ndagukunda cyane ndagukunda byatari none si nanje ndagukunda amakuru ya Iva Iva se Iva Ivan Iva agiye mu yindi mirimo Iva eritie Kuna rutanye kujijinga. Oya nari njye kugona njye ngo niva w'ishuti yanjye. Nagwa nimero se mukanya na agency ko hererize. Nani hora gukora. Sawa. Ari bino bya Iva ariko yambwiye ngo ariko nakibazo reka tugume mu butumwa gatoya yo nguyo resi turebe ati I was say. Tap. Honela. Karame. Katuye ndi message twihuta cyane nubwo bakiri guhamagariramo yunguye ati uwo mutipe turamwemera byatari ariko ajya duhereza video kugiye bro uje utinda nkunda gutinda byatari ariko urumva ko bagufita ahantu hose je wakubita video urumva ko bagufita ugomba kuzirya ubu ngiye gutegura mise byiri nkuko bisanzwe ya mbere ni ya kabiri tujye tujya mu mitambagiro za mashami byose ari n'abantu batangiye za mariathon ubu ngubu padi ari kiyepiskopi bagiye kumugurira ikanzu noneho hashire rimwe kuri bya bintu by'imyotsi todo bitukunga uko twigira uko kabisa original kabisa reka twumve umuntu wa nyuma hello hello Sijenda. Reka twikoze muri Friends of Amstel tugaruke mukanya gatoya banze batwereke uburyo ku musoko wa gatandatu biba bimeze dufite itike ariko byumwe ariko iyi tike turanza tubaze ibibazo n'ibyanga turayihera buri deal. Twigende. Going down. Friends of Amstel ni kuri abyifashe rero buri deal gukuzahaba kugira ngo ari amashapuri yakurikirane neza. Ariko ni bwiza. Aliyahwez bwiza bwa masira budashira iki niki ehe Aliyahwez harimo Aliyahwez harimo John Drill harimo Kevin Kevin harimo ejo arya juno kizi oya juno rawo oya harimo Ish Kevin harimo Ish umuraperi wa mbere ku isi na Buiz ngo ngo nago yaje muri kubihakana mwe harimo n'umuntu bita harimo n'umuntu bita ari itsinda ririmo Lion Manzi ndetse nabo bita Barberu rudatsimburwa baryitano bya Gypsies naryo rizakora hari aba DJ Slick Stewart bo muri Uganda ndetse na DJ Cream de la Cream ava muri Kenya bizaba ari party ya danger kabisa reka tubanze turi ku butumwa bwa buri deal abantu benshi bari kwandika ariko nanone yarageze tushaje amaso blaze Ayungu ati he ni da baby ndabakunda cyane ariko iminota yagiye kandi uko ko dushika kujya muri Prime Insurance Life Insurance ya timwiriwe neza show ni sawa kabisa muze kuma song ya imwane ni DJ P DJ P what's up turaje twigwereza ubwo abasaza bawe bayitegura bro abantu rero bagushaka buno babwira aho bagusanga ariko nanone ubakundisha ibintu none ku buryo kabisa uzaje batindira bahita bagukubita DM kuri Instagram bo Instagram ni buri dir1k iri awani kena nubwo abantu banayumva ubundi yego iri akena yishyizeho kubera muri iyo minsi nari maze igihe nkunda kuganira umuntu umwami bitaga ngo Karigura
Karigura ubundi kare akavuga buri dir wa mbere karigura buri dir wa mbere karigura buri dir rimwe ke iriya rimwe abantu tajya bayumva bajye bayisobanura kuri TikTok ni buri dir YouTube channel ni buri dir ego ewa ngiye gukora ku buryo noneho ibintu mbigira neza mba ngenda nyine ngenda mbisettinga gake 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 ya nago wafata ibintu nyine aribwo bigitangira ngo bitubishyiramo umwanya wawe wose kandi warufite ibindi bintu ufite ku ruhande gake ya ariko namaze kubona ko ari ibintu byiza abantu bakunda kandi byavamo na big project nziza mbere na mbere ndashimira n'abantu bakunda ibintu byanjye from my heart Ngero ko mbanze mbabwire ko muri Prime Life Insurance bafitiye ibikorwa byiza cyane kuri nshuro aho ushobora kuzigamira umwana wawe nabura uko yiga wa mubyeyi we wabuze nevale y'umwana wa mwariwe uteganya kurushinga nawe wa musore biroroshye cyane ubwo ukanda akanyenyeri rimwe karindwi karindwi urwego ujye kuri kane umurage w'ishuri ukurikiza amategeko n'amabwiriza ubundi uzigamira umwana we guhera ku mafaranga ibiceri 200 gusa umwana wazagira ejo heza kuko umurage wa mbere ni umwana buriye iyo umwana yize bigenda neza ikindi ni udasobanukiwe ukuntu bigenda hano hamagara kuri hotline nimero itishyurwa 1320 tugusobanure tugufashe byinshi kumenya ko umwana yakigagwera ku mafaranga 200 gusa ni Prime Life Insurance nabundi buri deal abantu bitwaza ko abana banyu mwabuze uko mubashyira mu ishuri biroroshye ngo byaroroshye buri deal niba arateye umukobwa inda ukabushaka kumwihakana biroroshye no guhera ku bicere 200 wajye saving hamwe na Prime Insurance cyangwa se Prime Life Insurance wabyumvishe bro singa karita singera ngo namwihakana take us buri deal wenda ko turi ku closing ruko tugira ntwagusanga ku rugo bigiye bitandukanye banakundukuro Prime Life Insurance guko ndakeka inota yawe yarangiye hano hano batubwire nyine like bino bintu aho bigeze so far aho watangira uka dropping aka video kabere aka kabira aka gatatu nuko abona ko bitangiye kwinjiriza ikintu gifatika ubu ngubu urabona byifashe gute mu kibuga biri kukwinjiriza cyangwa wabigiyemo bitateganyijwe neza no kubivamo isa nesa wabivamo Jemo ntabiteganyije urebe Christian mudufashe Prime Insurance bivuyemo please Ntago nabigiyemo nabiteganyije numva gatari nibintu nashyize mu mutima cyane ariko kuko nabigiye mbona abantu bavuga ati more videos njyano kuri YouTube channel mbona ntago bambeshye kuba baramwetiwe kora YouTube channel subscribe barazikose views ndazikose kiro mikrofone ikintu mfite numva mfite ni deni numva ndimo abantu nyine ryo kuba kugezana n'ubu bundi ndabasha kubakorera ikintu ngo numve nge ni nkora video nkumva nayikunze nzabagati iyi video none nayikose hari ibintu biba bikibangamye nyine biba bituma umuntu adakora neza kuko iyi ni big project nkaburiya nuzajya wumva ngo yesu ngo arari hehe ngo akore inkuru ngo akore iki ni kuriya nubundi nabyo bitangira abantu babikora uzajya kumva ngo ibintu byageze hehe byabaye ibintu binini cyane yego nuvuga ngo ni big project nge namaze kubona ari big project ndi gupangamo ibintu byinshi udushya turacyahari keep in touch ndashimira nanone ari abantu bumva ibintu neza ukajya kubona ukabona abantu baranatuye njye abantu baranatura byanjye baratura rwose ndabashimira cyane abizajya bumva nanabasoma mu muze ndabashimira cyane asigaye ibindi bintu ndumva twaje tubigora hari n'akandi kantu warumbajije gute ibintu byatangiye nabonye kuri YouTube nabonye yarabaye verified ndabyuka nkabona amadolari yiteranije means more than nyine bifite ikintu bisobanuye ko byinjiza kandi nanone nabantu baratura nanone abantu baramenya uri kugenda wibera umustari guceca muri make nyine urashimisha bisimisije byatari nyine kuba ncanwe ubona abantu baranzi barakunda ibintu byanjye Thank you. All right. Ino family uza kubasha ku managing us. Bo. Byarangoye rero giye kugundi ntago numara ingi nkunda kuba ndahantu abantu bakuze. Mujye kubona ngo mbona abantu baranze ko nkunda kuba nikarumye nyine rimwe na rimwe. Nagiye nyine mba nikarumye nk'ahantu ariko zikaza kumfata nkabona nk'ikintu nkaba nkivuzeho. Nkajya kumva ngo abo bantu bose bari bikirikiye ariko banze. Bitangira ubwo bavuga ati babawe. Nkakera rukuntu nabaga ndimo gutera story ndi kuyizitera nko kuturi babiri naza gushituka nkabona abantu bose baradukurikiye bari mahanga nyine bita uhita wumva wikanze mu gake ariko ntabwo babikanganya cyane urakomeza ukabikora urakomeza ukabimanage hari challenge navuga ko bagenzi bawe yaba buri kantu na buri
ari atiku buri tiku nyine mama wa matiku harimo tiku harimo timu nakita wenda tsa naho ngiwe nkorera ku ruhande buri diru ariko hari nabundi witwa buri kanu na buri ngone nabo bagira shoza ego bakagira nabo twara batumiye ngira ngo maybe simbizi bakagira nindi ya buri kanu na buri ngone na buri tiku na wari iyo nayo nindi shona nayo yizikunda ku buri make nago ari abantu nyine navuga ngo turacarengingana oya ngiye mpamvu nari mbivuze hari no kuvuga ngo ari challenge bo batubwiye bahuye nayo hari ukuntu wo ufite YouTube yawe nka buri deal ariko atari yawe kumbe ukorera mu kwaha kwanje bo babariye channel yabo barayikoze yarakomeye barayibarye ubu twizere kino channel yawe ejo bundi tutazaga kumva twumvira hindutse se ko no yigeze no kubyumva ngumva social muri hari ibintu yigeze kuvuga aravuga ngo abanyakigali ngo se trade danger maybe ibyo wenda birashoboka bitewe n'amakosa nshobora gukora ariko nanone nk'umuntu usanzwe umenyereye n'ibintu by'imikorere yego ndumva byagorana cyane kuko ari n'igihe n'abantu njya mbibona mu kuri message ariko n'umuntu aguhakinga nyine ariko kuguhakinga ati base dono something hari ikintu bwo wamuhaye wowe mbibona utuntu ugomba kuri quest gukora gukonfirma iyo dukonfirmye abona access hari access abona ubwo mu rutundi njya mbibona yuko babigerageza nyine haba na Instagram ariko nyine mbibona kereka wenda hari irindi korana muhanga wenda tutaramenya rindi ryakoreshwa ariko cano yo ni yawe cano ni yawe nta kibazo okay okay ariko twikomereza rero onela ariko ndabona na masaya yagiye aratangaje kwose cyaje nta kindi gusanye no kumbwira ngo ahedi nakomeza kureba ibintu byinshi cyane abanyarwanda nuko aba promisinze video ku gihe akomeza zibahera igihe natwe turaza za mashami zigire zimanuka pasika zidukubite ibikorwa by'abanyarwanda ejo dutamakana shiraho mikoro shiraho iriya match y'u Rwanda hari match yabereye Muhanga sha iriya yereke yabereye Muhanga iriya match baryamye hasi yakuntu kuntu hari n'indi yabereye Huye iri izasohoka bundi mu byo nise abasore bimbo ari abasore bimbo asinene kase abasore bimbo Rwanda ko rwa mbere rwanditse abasore bimbo turayitegereje buri gihe turayitegereje alright reka tugushimire bro eba thanks for coming dizera ko uko ibihangano bigenda biza uzajya kabisa utubwira ndetse ufite n'igitaramo cyangwa se ari ukuntu uri bubikore kuko nyambona benshi bafite ama exhibition bakerekana ibikorwa byabo reka dushimire Ornella Ornella ari kintu ushaka kubwira umusaza se ndamushimira cyane akoze kuza mu kiganiro akomereza atera imbere nari ndagushimiye dushimira nadufashe ku ruhanga bw'ibyuma Pasi na Christian twe turi kumwe na ku munsi w'ejo amasaha nk'asanzwe rero tubabwira ko ibiganiro bigikomeje kuri B+ yeah alright reka tubifurize umugoroba mwiza mwahaye murongo Blazer.